ibyo Imana yakoze bitwemerera kuyubaha ntawe uduhasa. Muje mureka tuyirebere mu byo yakoze. Satani nakubwira ngo ubusi ayikodura yakurahe. Umubwire ngo Satani we ni shuri naryiza utabigizemo uruhari. Nakubwira ngo uyu mugi ntuzawuseberamo. Umubwire ngo no mu cyaro nta pura yawe nabonye. Iyangaburiye ndi mu cyaro. Ndafashijwe iyangaburiye ndi mu cyaro. Ni Kigali ishobora kungaburira. Ni Imana irebera hose icyarimwe. Ni Imana ivuga bikaba yategeka bigako mera. Ni Imana ikura ibishoboka mu bitari kuzashoboka. Nibitariho yibibona nk'ibiriho. Muyikomera amashyi. Aburahamu abwira Isaka ngo iyakumpaye bidashoboka. Nshaka kukubwira ijambo rikomeye. Imana yacu ni inyembaraga, burya imbaraga zayo zirenze uko tuzivuga. Jurebera Imana mu byo yakoze. Umuntu nakubwira ngo umugabo se muzasazana, umubwire ngo na papa yabanye na mama, wowe Satani utabigize mu ruhare. Dufite Imana yubaka bigakomera. Dufite Imana itanga kubyara. Dufite Imana itanga kazi. Dufite Imana irema ibitariho bikabaho. Zamura kwizera. Uvuge ngo iri bwishakire. Haleluya. Iturinda gukorwa n'isoni. Ntabwo turara mu kiraro. Iri bwishakire igitabo. Narimvuze ngo igihe cyose wibuka amateka wirinda kwica amategeko. Kubera Imana yacu tuyibonera cyane mu byo yadukoreye. Ibyo yakoze biruta cyane iby'itari yakora. Satani nakubwira ngo biracitse, uzamubwire ngo ceceka Satani. N'ubutari ubu bwarakeye Imana yacinzira ndatambuka. Satani nakubwira ngo ntiwari wabya, uzamubwire ngo nubundi mama yabyaye utabigize mu ruhare. Abantu ntibanyumvise we. Nakubwira ngo dore birarangiye, uzamubwire ngo nubundi naje ku isi atari wowe ubigizemo uruhare. Iyo ushaka gukomera ku Mana uyirebera mu byo yakoze. Muvuge ngo amen. Hetitris ne Ebrais. Tugiye kuganira ku ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti kwibukira Imana hashize. Kwibukira Imana ahashize. Ndagira ngo nkubwire ko igihe cyose ushaka gukomera ku Mana, ushaka kutagushwa n'ubusa, uje ufata ibyo Imana yakoze ubigereka ku byitari yakora, uzaje urasanga ibyo Imana yakoze biremereye cyane kuruta ibyitari yakora. Reka nkubwire ngo igihe cyose wibuka amateka ntabwo wica amategeko. Murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana, turasanga mu gitabo cy'Itangiriro. Igitabo cy'Itangiriro ibice 22 umurongo wa mbere, hanyuma turasoma umurongo wa mbere, wa kabiri, wa gatatu n'uwa kane. Turasimbuka dusome ku murongo w'8. Twumve icyo Imana ishaka kuvuganira natwe muri iri jambo. Nishimiye kubona umuririmbyi, najyaga mubona ku mbuga zitandukanye. Araya ko nabonye ari kuririmba ngo kombo nubabaye. Si wowe? Imana iguhe umugisha, ndagukunda. Amen. Kandi nanjye nishimiye kuzaba ndi mu icyo giterane. Dusome mu izina rya Yesu. Turasoma mu gitabo cy'Itangiriro ibice 22 umurongo wa mbere, turageza ku murongo wa 4, hanyuma dusimbuke dusome n'umurongo w'8. Imana igerageza Aburahamu, imutegeka kuyitambira Isaka. Hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramuhamagara iti Aburahamu, aritaba ati karame.
kabiri iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka ujye mu gihugu cy'Imoriya umuntambire ku musozi ndi bukubwire abe igitambo coswa gatatu Aburahamu azinduka kare ashira amatandiko ku ndogobe ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we yasinkwi zo kose igitambo arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye ku munsi wa kane oya ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza aho hantu hari kure aha dusome ku murongo w'umunani Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye Imana iri bwishakire umwana w'intama w'igitambo coswa nuko bombi barajyana mwakire neza ijambo ry'Imana Mfite intasho zanu henshi yatandukanye ariko kubwo umwihariko mugabo Imana yampaye aziko naje hano yambwiye ngo mbasuhuze kuko hano arahazi twigeze tuhazana ubwo rero arabazi Imana ibahe umugisha umugabo Aburahamu Imana imuvugaho ibintu byinshi ariko ndagira ngo muvugeho ibintu bitatu kubera umwanya muto dufite icyambere Imana ivuga ko yari umukiranutsi ica kabiri Imana ikavuga ko yari inshuti yayo inshuti magara y'Imana ica gatatu ngo yari sekuruza wabizera hanyuma rero umunsi umwe Imana izindurwa no kuza kumugerageza iravuga ngo ndabizi ko Aburahamu yizera kabiri ndabizi ko ari inshuti yanjye gatatu ndabizi ko ari sekuruza wabize akaba umukiranutsi reka nzindurwe no kumugerageza ndebe ko ubushuti dufitanye akibuha agaciro ndagira ngo mbabwire ko Imana ipfana n'umuntu gukiranuka gusa burya gukiranuka nico gusupfana n'Imana nushaka kuba inshuti y'Ima ugomba kwigerageresha gukiranuka iyi kubonyemo gukiranuka ngo ntabwo igucira urubanza ihita ikwita umukiranutsi haleluya nubwo abantu bo batakwemera ko abantu bo n'abantu hari kiyera iyi kubonyemo gukiranuka Imana ishimwe witwa Yosua ngo yari umukiranutsi noneho Yosua yarazi ko Imana ihagarara ku mukiranutsi umunsi umwe ngo ari guhangana n'abanzi be abona bugiye kwira kandi abanza atari yabamara geze ahantu haryoshe abwira Imana ngo mana biragaragara ko bwije ariko mfite ingingo inengera ndi umukiranutsi wanyemerera nkagusaba nge nk'umuntu nibishoboka ariko kuri wowe biracasho boka ndafashijwe pe wa mwicaranye mubwira haguruke Imana imbwiye ijambo rikomeye irambwiye ngo ibyo kukubuza amahoro byari birekereje ariko ye irambwiye ngo kubera kuraha Imana ikorera ikoroshe ihema kugira ngo bigushake bikubure Satana amaze iminsi ari kugukereza ukavunika cyane ariko ntubona umusaruro ukamera nk'umuntu uri guhinga ku gasi ariko Imana irambwiye ngo ije kuguha umugisha I grain dry utazongera kwakwa n'iminsi ni umugisha urambye ni umugisha ufite imizi ni umugisha wambukiranye imipaka ni umugisha uzasazana mbonye inzu ndende ya etaje mbona marayika yiguteretsemo numva ijwi rirambwiye ngo ni inzu muhaye yo gucecekesha amagambo abantu bavuga narindi kubabwira ngo nuko Yosua abwira Imana ngo njye ku muntu ntibishoboka ariko kubera ko wowe nizeye ushobora byose nyemerera ngo usabe ikintu kizandikwa mu mateka Imana yavuga ngo gisabe hari ingingo ituma bera barengerwa muvuge ngo amen Yosua aravuga ngo ndakwinginze hagarika ririya zuba
kugeza ubwo nimariraho abanzi banjye, kugeza ubwo abanzi banjye mbamara. Akira ubuhanuzi nguhanuriye muri aya masaha, buvuze ngo Imana nihagarika ibihe, abanzi bawe ubanze ubimareho, abanzi bawe ubikokoreho, abanzi bawe ubahanagureho, abanzi bawe batumuke, uhure n'icyo Imana ishaka. Ako kanya ngo Imana ireba nabi isubite. Imana irebe nabi bihe abera dutabarwe. Imana nirebe nabi bihe ubukwe bwawe bukorwe. Ya Imana nirebe nabi bihe igihe cyawe cyo kujya hanze kigerweho. Imana nirebe nabi bihe imishinga yawe ive mu mvugo yinjire mu bikorwa. Mukomere Imana amashyi. Wagize neza gusemura. Imana iguhe umugisha. Mbonye imbere yawe hari isaha nziza. Mbona urushinge ruri kwihuta. Imana irambwira ngo mumbwire ngo kuko igihe cye kigeze. Isaha igiye gukora nta nibuye. Igihe kirageze. Iyo umuntu ari gukorera mugenda havunika. Munda vunika tari mugiheche. Na iyo umuntu ari mugiheche ntavu nika. Imana iguhuje n'umugisha. Aba bari hano bose bazamenya ko wakoreye Ima. Isi yose izamenya ko wakoreye Ima. Kandi ukuhagarara ku ruhimbu semura. Uko niko uzajya ubwiriza iteraniro amahanga yose agukurikiye. Uko niko Imana imbwiye iguhaye urugo ruzifuzwa n'uwariwe. Abana b'abahungu n'abakobwa teskele pai helisiliti kahonevo. Imana igukundira kuyihamiriza abantu batakurora naho bakurora. Irambwiye ngo iragushimira ko ukiranukiraho ibyaha biri. Niba hakira abakobwa b'inyangamugayo uyu nguyu arimo. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Turacyari kumwe. Buri isaha bampaye ntabwo iri kurangira we. Beki po uraho. Mbonyo uri muri ambasade. Imana irambwiye ngo mubwire ngo muteretse mu buzima bwagutse. Imana iguhaye gakondo mu gihugu cyo hanze. Uzabyara abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Kandi harimo impanga. Sotite tino hebai. Imana irambwiye ngo nta karande zo mu muryango zizagukurikirana. Ikugize mukuru mu muryango, uzajugishwa inama bagutegereze. Babanze bavuge ngo araza n'indege ya saa cyenda. Imana irambwiye ngo niyo ibikoze. Komera Imana mashi. Komera Imana mashi. Komera Imana mashi. Murekeraho. DJ yari yatinze. Icyokora arahageze. Komera Imana mashi. Komera tamashi ndikumba tamashi. Izuba rihagaze. Yosuwa ngo abanzi bamaze gushira. Imana irongera ibwira izuba ngo ongera ukore. Ngo birangira Yosuwa abanzi be abarangije. Naringize ngo nkubwire ngo icyo Imana ipfana na n'ukukiranuka. Kiranuka gusa ibindi byose bizikora. Yikomera amashyi nta kibazo. Aburahamu Imana iramusura izanywe no kumugerageza.
nakurikiranye amakuru imana yaje gusura Aburahamu Sara adahari ngiye kukubwira ijambo riryoshe buri ijuru ntabwo ari ivanga mutungo ni umuntu ku giti cye iravuga iti Aburahamu ni we nshuti ya nje kureba ko ubushuti dufitanye bugikomeje reka nze mugerageze irazira mubwira ngo Aburaha turacyari inshuti Aburahamu ati nje sinakuvaho turacyari inshuti Imana iramubwira ngo none uracankunda Aburahamu ati ubwo nareka kugukunda ngakundane wampaye izina ntaryo ngira nitwaga papa mbyirire ubundi papa Isaka wampaye umwana Sara nta nibimenyetso kibona ndashimira Imana ikora nta nibimenyetso banyumvise haleluya ni Imana ikora nta Aburahamu tubwo nakwibagirwa ukuntu wankuye higisebo baravuga ngo ibyanje bizaryo umugaragu wo mu rugo none ubu mfite Isaka ubu nakwibagirwa Imana iti rero nje kugusaba ikintu kimwe Aburahamu ati nubwo wansaba icumi Imana iti Isaka ndamushaka Aburahamu ati ushaka kumutuma ku isoko Imana iti ndashaka ngo abe igitapu umujane ku musozi Moriya uje kumuntambira Aburahamu ati ntabwo uzi ko ari we nsigaranye Imana iti ndabizi Aburahamu ati uje kwa banyira bishimbo si ko babyawe batandatu ko bari kuvuga ko badashaka kuwa karindwi waba ari yuje Imana iti sindangirwa inzira nta nubwo ngirwa inama cyokora nge ntanga inama Imana iramubwira ngo Isaka niwe nshaka Aburahamu atuwite shingiye ko Isaka yabaye haruku mumpaye shingiye ko Isaka ari igisubizo akaba ari wowe utanga ibisubizo sinaha gaciro igisubizo ngo nsuzugure utanga ibisubizo Aburahamu ngo afata ineza y'Imana mu kuboko kumwe afata na Isaka mu kundi kuboko akoze balance asanga ineza y'Imana iraremeye kuruta Isaka aravuga ngo Isaka ni igisubizo itanga ibisubizo ni iremereye aravuga ngo igisubizo cyapfa ariko itanga ibisubizo ntabwo ipfa aravuga ngo igisubizo kijira usororo ariko itanga ibisubizo ni yitege ku rupfu aravuga ngo uwite ntacyo wansaba ngo nkwime dushingiye ko ariyo itugiza abangaba turi bo muje mureka dufata ibisubizo tubyubahisha itanga ibisubizo igisubizo ntikiremera haremera itanga igisubizo igisubizo cyarangira gisubizo gitezwa cyamunara ariko itanga ibisubizo ihora ariyo kwizerwa ihora ariyo kwiringirwa nihindura amateka abantu bagahindura amagambo Aburahamu abwira Imana ngo Mana aho kugutakaza natakaza Isaka Isaka ngo yarageze mu gihe cyiza yarageze imyaka 15 kuba munini ni ikibazo rero ariko Imana yarabimbwiye irambwiye ngo nzakugira umugore munini nini nanjye ntamina ariko ntasheringira gomba kuyibwiza ukuri cyo gihe napimaga ibiro 46 ariko umunsi ndi gupima 101 kandi ngo ubwo ndi kuri regime ngo ndi kuri regime suzi nyamanja kera bakwiringiraga tugufite nitwifuza Emana wadutabaraga ko mama shi turashoje haleluya nanone uzaturengera
ngo umenye ko nafashe icyemezo. Sara sindaje kubimubwira. Kuko aho gutandukana n'Imana natandukana na Sara. Nyumva cyane. Aho gutandukana nawe mana natandukana na Sara. Ngo Aburahamu afata icyemezo aravuga ngo izina ryiza ry'umugisha nitwa ni Imana yabigize mu ruhari. Ta shangazi, ta tantine, ta muyomba, intanga byari byaranze iyambaye kubya niyo nkwiye guha agaciro. Ngo afata abagaragu babiri, afata na Isaka amukorera inkwi ngo baragende. Bakoze urugendo rw'iminsi itatu. Aburahamu arebye aho hantu ngo abona ni kure. Ariko ka yibuka ko ari kumwe n'abagaragu. Aravuga ati abagaragu bashobora gutuma ntakora icyo Imana ishaka. Tuzemere kugendana n'abagaragu. Hari aho abagaragu basigara. Kuko ujya guhamagarwa ntibari bahari. Muhamagaro wawe bakubonye ukuze. Ntabwo bazi uko waje mu itorero. Tukwiye gucogozwa n'abagaragu. Aburahamu abwira abagaragu ngo musigare. Nge n'umuhungu wanjye tugiye gusenga tugaruke. Ngiye kugera ahantu haryoshe. Nge n'umuhungu wanjye tugiye gusenga. Yaragiye gusenga cyangwa yaragiye gutamba. Akoresha ikinyoma gitaga tifu. Kiremewe. Uwacu yatubwiye ukuntu Imana yabwiye Samweli ngo naje kwimika Dawidi. Irangije iramubwira ngo kugira ngo Sawuli atabimenya akakwica. Fata inyana. Uwo murahuru uramubwira kugiye gutamba. Kandi agiye kugira ute? Ikinyoma gitagatifu kireme. Ko mutari kubyikiriza se. Mbabwira undi. Uwitwa Dawidi. Ageze mu Bafilisitiya. Bagiye kumwica. Yabwiye Imana ngo mara. Dore Abafilisitiya bagiye kunyica. Inzira ndazibuze. Cokora wandokoye icumu rya Sawuli ndabizi. Intare wanshoboje kuyishwanyura. Ariko se hano ndanyura he? Imana iramubwira iti ceceka mfite inzira viyerije. Kuza ni ubuhanuzi uvuze ngo iracyafite inzira viyerije. Haguruka wewe wa marinete. Niba hari umuntu ukoze ubukwe mu buryo butunguranye ni wowe. Niba hari umuntu Imana yamamaje ni wowe. Imana irambwiye ngo ntabwo uri umucuruzi ahubwo uri umushora mari. Ngiye kubona mbona ishusho yawe abamarayika bari kuyizamura bakagenda bayerekana mu bihugu bitandukanye. Imana irambwiye ngo iguhaye gushora mu bihugu bitandukanye. Kandi mbonye ubyayo twana twiza di. Dufite imisatsi y'amarende. Iyicarire. Buri isaha ntirangiye we. Ariko aho gutinda mu bitaro. Twatinda mu rusengero. Uwo wahaye ijambo mana. Uwo wahaye ijambo mana we ararigira. Ta mashini kumva. Umubyeyi wahaye ijambo mana. Umugabo wahaye ijambo mana. Uwo wahaye ijambo mana we ararigira. Mukoma mashini umve mukoma mashini. Urekeraho Se wagize ngo kubyina na ferime byo biroroshe. Kubyina na ferime nabyo ntabwo byoroshe. Ariko rero nubwo ntambaye neza cyane nagerageje. Haleluya. Aburahamu ngo abwira abagaragu ngo musigare hano. Ndetse ni farashi muyisigarane hano. Nge n'umuhungu wanjye tugiye gusenga. Narindi kubabwira ngo yakoresheje ikinyoma gitagatifu. Dawidi abwira Imana ngo mana. Inzira ndi kubona ntazo. Imana amubwira ngo ndacyafite inzira viyerije. Hanyuma Dawidi abwira Imana ati nigire isazi.
mani ti oya ntabwo ngirwa inama. Dawidi ati mba kanyoni mani ti nakubwiye kutangira inama utazirata ngo wangiriye inama. Dawidi ati noneho rero ubwo sezerera umugaragu wawe mani ti humura nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Dawidi ati none bigende bite imani ti ndacyafite ubundi buryo. Dawidi we ihindura umusazi. Dawidi ati ko nta bisazi nagendanye muri amvirope mani gumugisha ko nta bisazi nagendanye muri amvirope mani ti ntutigwanaho nakazi kawe. Dawidi ngo sinzi ko ntuyinyeganyeje gatoya imana yohereza ingabo zitwa ibikonda inkonda. Kora mugenzi wo mu kiganza umumbwire ngo iracyafite ingabo. Mumbwirire ngo iracyafite ingabo. Imana yacu ifata igihugu itarwanye. Muvuge ngo amen. Watera haleluya. Oya haguruka wowe yego. Imana irambiye ngo iguhinduriye ubuzima. Kuburyo aho wasebeye ni Imana igusebezuriye. Mvuze ikinyaruhengeri. Aho wasebeye niho igusebezuriye. Mbonye Imana iguha amafaranga atarimo urusaku. Amafaranga atarimo urusaku. Numva ijwi rirambwiye ngo humura ntuzakorwa n'isoni. Ntabwo uzafungwa. Mani gukuriyeho gereza. Mani guhaye ubuzima buruta ubwo urimo uyu munsi. Mbonye gukwiye ku gatebe kabikwicaza ku yindi ntebe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Hanyuma Dawidi ngo inkonda ziraza. Yikunkumuye ngo yumve ibisazi byaje. Mana yabyohereje. Atangira guharata inzugi. Akisha ati ko nabatumye Dawidi ko ntabatumye umusazi. Bandi batireba neza ni Dawidi. Dore na maso ni Dawidi. Akisha ati no. Nabatumye umuntu muzima. Sinabatumye umusazi. Akisha. Imana iguhe umugisha. Ngo ahita. Avuga ati munkuri iki gisazi imbere. Ngo Dawidi baramwirukana. Aragenda ajya mu buvumo bwitwa Adulamu. Niho yahise yandika ngo. Ibyago n'amakuba ku mukiranutsi. Ni byinshi. Ariko Uwiteka mukiza. Muri byose arandika ngiyabo Uwiteka atari we wari mu ruhande rwanjye ubwo ababisha baduhagurukiraga baba baratumize aravuga ngo Uwiteka ahimbaza. Imana inyeretse ibihugu bitatu Amerika, Canada n'Ububiligi. Ngiye kubona mbona imbere haje Amerika mbona marayika ni hateye ve hajya niko muvuga. Mani irambwira ngo ubona agiye kugira umugisha ku bazungu agiye kugira umugisha kubirabura mbonye imbere yawe hari uruganda. Imana irambwira ngo ela petaize ne silivai gro igiye kuguha akazi mu ruganda ariko ahantu hanze hanyuma uzakoramo imyaka ine nyuma y'imyaka ine uzavuze amazu yawe eapa apartema bivuze neza ra apartema bonye ubakiye impfubyi ufasha abapfakazi bonye ugurira abantu ama mashini. Mani irambwira ngo ico ni cifuza maranye gihe yigeza byandika no ku rupapuro. Ara bashaka gutango tubasezerere bigendere. Eh nta uri kumva yataha ko rero uhanurira abashumba haguruka humura sindahanura nk'ibyatewe gene. Ngewe mbonye inyuma hari abana b'impango giye kubyara kandi abo bana ntabwo uzababyarira muri iki gihugu bazavuka n'ubwene gihugu bwa Amerika. Hanyuma mbonye Imana izanye abaterankunga harimo umuzungu ariko afite umugore w'umwirabura. Hanyuma nabonaga n'undi muntu utarigeza abyara abahanze ngiye kumva numva arakubwiye ngo
Eli gotize ni urubyari imana yari kuzampa ni wowe numva ijwi rirambye ngo uwo numuherwe ntabwo ari umukira ahubwo numuherwe imana imutegetse kugukunda kuruta ababyeyi bakubyaye hamwe nibyo imana inyeretse wiceye mu modoka nziza yitwa Vewiti mana irambira ngo ninkubwire ko ntabwo uzigera wicwa n'impanuka urupfu rwawe uzasaza uzagira imyaka 102 kandi imana irambiye ngo uzasaza amaso yawe atarahuma ubwo nko bukiri buzima mukomere imana mashi iyi charity hanyuma Aburahamu afata urugendo agendana na Isaka Isaka yarageze mu myaka 15 ngo bagere imbere gato Isaka baza papa we ngo papa uzikumaze gusaza ashobora no kuba yaravuze mu mvugo z'iki gihe akavuga TV ye viarashaje ban vie uziko umaze gusaza bana none siviye kondi kubona inkwi kabona umusho numuriro igitambo kiri heviye Aburahamu aramubwira ngo mwana wa ngeza ahantu haryoshe iyakumpaye bitagishobotse iya sirije amateka yo kwa papatera iya mpinduri izina muri karitsiye iya kumbaye byarananiranye irari mpfubyi zigakura iyishura madeni tudafunzwe iduha gutura mu mujyi wa Kigali iduha gusinzira abanzi bagiye kuzana ibirozi itubesheje muri iki gihugu iduha kuryama tugasinzira iri bwishakire kora mugenzi we mu kiganza umumbwire ngo inyuze inzira aho zitari icambere imana yacu ntibesha oya ica kabiri gira imbabazi ica gatatu ijambo yivugiye uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho uri imana yo kwizerwa uri uzahoraho Imana iguhereye ijambo wakoreraga mu kwaha kw'abandi
bagahembwa wowe ntuhembwe. Imana irambiye ngo iguhaye umushahara urutuwo abantu bataguha. Imana iguhaye inzu muri uyu mugi. Imana iguhaye visa y'imyaka 10. Bonye bashizemo visa y'imyaka 10. Imana irambira ngo ibi bikoze vuba cyane kuko amahirwe yawe mbonye Imana iyohereza muri Canada. Hari abafite amakado yawe bagutegereje, hari umugisha wawe ukurindiriye. Imana iravuze ngo genda uhure n'umugisha wawe. Nyakubahwa mushumba w'abagore, ala pesca ikon mbonya bazungu baguha felicitation. Bifuze neza ke kumva mbona imbere yawe haranditse ngo UN. Bifuze neza ngiye kubona mbona imbere ye hari imodoka yanditse ngo HCR. Imana irambwiye ngo igukuye mu gutsikamirwa ikwinjije mu gutsinda. Nganyemerera tugasoza. Mbonye UN. Mbona imbere ye haranditse ngo UN. Bivuze neza we? Noneho ngiye kubona mbona imodoka yanditse ngo HCR. Ngiye kubona mbona abazungu nibo bari kuguhemba. Mana irambwira ngo kubwo yemeye guca bugufi mukuye mu gutsikamirwa mwinjije mu gutsinda. Muraho yemwe. Hello. Teri akisifa ateni gotifazne. Heti toisi lala hoz. Aburahamu abwira Isaka ngo iyakumpaye bidashoboka. Shaka kukubwira ijambo rikomeye. Imana yacu ni inyembaraga, burya imbaraga zayo zirenze uko tuzivuga. Jurebera Imana mu byo yakoze. Umuntu nakubwira ngo umugabo se muzasazana, umubwire ngo na papa yabanye na mama, wowe Satani utabigize mu ruhare. Dufite Imana yubaka bigakomera. Dufite Imana itanga kubyara. Dufite Imana itanga kazi. Dufite Imana irema ibitariho bikabaho. Zamura kwizera uvuge ngo iri bwishakire. Haleluya. Iturinda gukorwa n'isoni. Ntabwo turara mu kiraro, iri bwishakire igitabo. Aburahamu agendana na Isaka ngo bagera hano Imana yamubwiye. Ngeze ku ijambo riryoshye rivuze ngo mureke dukorere Imana ntaco turebyeho. Dufite ibintu byinshi byatuma dukorera Imana, ariko munyemere mvugeho bine gusa kubwigihe. Fatika ramuwandike. Icambere ni iki Imana yatugize cyo? Yohana yaranditse ngo bakundwa turi abana b'Imana. Aranga ngo uko tuzasa ntabwo kwari kwera. Icyo tuzi nuko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe. Mu yandi magambo turi abana b'Imana. Umwana agira umunane
aba mu gitabo kirangamimerere umwana ajyama hashaka agi ibyo ashaka mu yandi magambo umwana arusha agaciro umukozi wo mu rugo ica kabiri muri kwandika ni isezerano dufitanye n'Imana nuca mu mazi ntabwo uzatemba nuca mu muriro ntabwo uzaje nubwo batakubwira ngo simbuka karindwi isezerano ufitanye n'Imana rikwemera kuyikora nta uguhasa uziko mutanyumvise nubwo batakubwira ngo nyeganyeza mugenzi wawe isezerano ufitanye n'Imana rikwemera kuyikora ntawe uguhasa icya gatatu muteza amatwi murangura ibombo ryo kugati ubwo naji pineapple icya gatatu naho Imana itugejeje aho tugeze hararuta aho twahoze nta muntu utagira kera he kera bavuga ngo uzapfa nabi kera bavuga ngo ntacu uzimarira kera bavuga ngo birarangiye kera bavuga ngo ubwo baye impfubyi nta uzagera ariko aho tugeze uyu munsi hararuta aho twahoze tera haleluya ukubwiye ngo nyeganyeza mugenzi wawe ahugeze hakwemera gukorera Imana nta uguhasa reba uko twese twambaye wagira ngo turaba lisansiye kandi ubwo batureberaga muri kavukire ngo na sekuru yambaraga ibirenge ngo ndi kubyibuka ngo nyirakuru gicage ngo yambaraga ibiguti ya bine none turi kwambara neza mu mibyizi haleluya babwire cyakane ubwo harazaho na shikarete icyakane naho Imana izatugeza Imana izatugeza Imana ni isoko idakama ahituruka kandi tuzura hijya kandi vuge neza Imana ni isoko idakama ahituruka kandi tuzura ahijya mu yandi magambo nta rwego wageraho ku buryo utakenera Imana murafashijwe ukwiye gukorera Imana ntawe uguhasa hanyuma burahamageza Imana amubwiye ngo yubake igicaniro afata inkwi azirambikaho afata Isaka aravuga ngo muhungu wanjye nagukundaga ariko sinakurutisha yakumpaye ntugakunda igisubizo ngo wibagirwe itanga ibisubizo Aburahamu aramuboha yirengagiza ko ari we gusa afite aravuga ngo mwana wanjye nagukundaga ariko Imana nyikunda kuruta uko ngukunda niswe umugabo kuberayo aho ngeze nukuberayo arangije ngo azamura umusho Imana iri mwijuri aravuga ngo mbonye umugabo uzirikani neza cyaka kwira ngo dukiranuke tugere ku rwego Imana itwirata reba hano we kurangara Imana iravuga ngo abandi mbahe igisubizo aho batakinyubahishije akaba ari cyo bifashisha abansuzugura ariko Aburahama nkoze ku mutima abandi mbagira batwara sibo agahita avuga ati we umbwire perezida akora ariko ntari kuboneka ubu mpagarariye sibo ryitwa amahoro mana avuga ngo ari kumugabo nahaye umwana abihaye agaciro nubwo yajyaga mukunda mana ibwira marayika ngo genda umumbwirire ngo ntagire ica twara uwo mwana marayika aravuga ati mbonye uriya mugabo yafashe icyemezo ningenda n'amaguru ndasanga byarangiye marayika ati reka mpagarire mu bicu marayika ngo agara mu bicu ati yewe Aburahamu we Aburahamu ari ati karame kame Aburahamu umukuru yabona ni marayika ati sindavugana n'umuyete marayika ati Imana iravuze ngo ibonye kuyikunda imenye neza kuyikunda kirano kugera ku rwego Imana ikwirata nireba mu bandi ivuge ngo ndacafite umuntu muvuge ngo amen marayika abwira Aburahamu ngo reba impfizi hariya reka uwo mwana Imana imenye neza kuyikunda bibira avuga ngo nuko Aburahamu abohora Isaka aboha intama mwakire neza ijambo ry'Imana iyi ntama yashushanyaga Kristo uzaza akabohwa twebwe tukabohorwa
abahanga bavuga ko ubuzima bwa Isaka bushushanya ubuzima bwa Kristo 96%. Editeze ubuzima bwose Imana nyujemo Aburahamu ni igishushanyo cy'uko Imana ari izohereza umwana wayo akaza akaducungura. Gira kwizera kugera ku rwego Imana ikunyuriza nk'umuyoboro w'ibyizakora mu isi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Aburahamu atahana Isaka intama barayitamba. Turashimira Imana atanze umwana wayo akabambwa twebwe tukabamburwa, akagasura dufite ni Yesu. Muvuge ngo amen. Uzo kuntu Isaka yahise ateraga korasi. Isaka yahise ateraga korasi ngo uzi kurinda mana hapfuye intama jyewe ndagarutse ntashangazi mama dahari Sara ntawe wowe urabikoze umva ntacyo utakora umva ntacyo utakora uzi kurinda mana we nimumpa mashi dore ndashoje muhaguruke dusenge turatashe Imana iravuze ivuganye natwe ujya ntacyo utakora uzi kurinda mana we uzi curanga neza curanga neza Urekera ho Gira Imana ngo nongeye kukwizera Gira Imana ngo nongeye kukwizera Iyo wizeye utahana Isaka intambi gatambwa Mwakire ba Isaka mu izina rya Yesu Amen Turagushimiye mwami w'abami Wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera ufite ubuzima bwa none ukagira nubwejo Tugukomeye mu mashi Tugukomeye mu mashi Tugukomeye mu mashi Tukuvugirije mundu Oh oh yeah Buri wese ni yakire Isaka Buri wese ni yakire Isaka Imana iravuze ngo Inzira y'umubabaro buri wese anyuzemo y'ubuzima Imana Imana iduhaye icomoro kiruta igikomere twakomeretse Mana igiranye isezerano natwe ravuze ngo nimurambure ibiganza mwakira ibyanyu buri wese arafana ahura n'icyo Imana yavuze Mana ikoze ubukwe Mana yubatse ingo zari zisenyutse Haya abana bacu kwiga mbonye amashuri afunguka mbona zamini rivare hejuru Mana irambwiye ngo umuntu wese warindiriye mu nzu y'Imana ni yakire simbura mu byizi mwakire umwuka werutse kamira ibyaha mwakire imbaraga zituma musuzugura ibyaha mbonye marayika aje buri wese aramuheka mwakire gukira indwara mwakire gukira indwara abadukurike onorayini Imana irambwiye ngo sedito fesa ibeni buri wese bimubera uko yizeye mbonye Imana itanga ibyangombwa ku bantu badukurikiye mbonye Imana itanga urubyaro mbonye Imana itanga akazi Imana iravuze ngo yaguye abagore bo kuri iri torero aba bagore Imana irabaguye umuntu wese wateranye niyongera azamura amaboko Mani bahaye impamba y'urugendo ntabwo muzakorwa n'isoni Imana muri kumwe mwakira amahoro muvugirize Imana impundu mwakira ibyo bakoreye Amen